Ntamwite na papa, abigendere kure, abitinye. Dore ko buri ijambo ubwira umubyeyi ntakeneye ko munahuza amaso, urajya hirya akareba hino. Ahangaha mugenzi n'umumama fashe hakuno ibikomo. वादा कर। Mwana wanjye, sezeranya ko इसकी ko utazatuma amarira atemba ku maso ye. वादा कर। Binyemerere, promise me. Ka Angelika arabyemeye. Uzi kuza mu nzu baguca uri umukazana ukihinjira bwa mbere, bati: "Mumvire aha, mugende, ntimuzanagaruke mu nzu yanjye." Ngaho mugende, bana banjye. Mu mutima ugiye guturika, agenda kamwishe, yarabirukanye, bagende. Rahul, हमने बात Rahul, basi kagende, mbanza asezere papa, ampereze imigisha. Papa ntabwo ampaye imigisha ye nk'umubyeyi. Rahul बाजी। Rahul, basi ariko usoretse papa akabanza ka we umva. Tugende. Rahul wari umwana ukunzwe mu nzu, bifuza kuba nka se, byose ari se mu buzima. Dore ngo kandi baramuca mu nzu, bakise Kabhi Khushi Kabhie Gham. जाओ सईदा, मेरी बेटी के साथ। Cyakoze nta kindi, yaje ahangaha hafi ya Sayida tuzi nka Dayijani DJ, ati: "Mfasha umwana ajya agiye, muzajyane." अभी जाए। Aho ajya hose uzamube hafi. मैं चाहती हूँ उसे माँ की कमी। Sinkeneye ko azankumbura nka nyina ngo ambure, ntacyo nambura azabone wowe. Cyabaye nta kindi, Rahul yaje ku ishuri aho ka Rohani kiga kanya munini. तो हमेशा अपने दिल की सुनो। Umva urahu nako yoha nako Rohani, nkeneye ujye bansindira ku ishuri, urumva? आए। Bose ubampera ikigwa. अपनी आंखें बंद कर। Ujye ufunga amaso yawe, अपनी माँ utekereza ababyeyi bawe, urumva? नाम लेना। Niyo gahunda y'umunsi. देखना। Maze nufunga amaso, byose mu isi bikumera nk'aho biguhangayikishije bizahinduka ibibaya, जी तुम्हारी ibyari imisozi. सिर्फ तुम्हारी। Yasezeye Rohani. और Rohani we ntabwo yarazi uwo munsi cyabaye niki mukuru yaza ku ishuri kumusezera. Hashize imyaka 10 bibaye. Twatangiye Rohani aganirirwa inkuru. Please मत जाओ ना। Hako se ugiye, mukuru wanjye? Oya, ntabwo aho ngiye, we byihorere. सुनो, एक वादा करो। Kandi rwose usezeranye ko आज के बाद guhera uyu munsi nta muntu uzabaza ibijyanye nanjye, sibyo? Aho nagiye ntuzahabaze, nsezeranya. Remember, just remember, I love you more. Kandi rwose umenye ko ngukunda, byibuka igihe cyose ndagukunda. Rohani murumuna we yasezeye cyane munini hakuno ku ishuri kiri muri internat. रखना। Kandi mama uzamwiteho. Niyo mpamvu Rohani yakuze atazi aho mukuru we yagiye. Cricket team में select हो जाए। Kandi ikindi rwose mu ikipe ya cricket bazagutoranya, ndabizi uri uwa mbere, uzi kwirukanka. Umva, siporo wakoze bose urabarusha, ndabizi cyane muvandi, ni cyanya munini. या। या। Nuko byagenze byose. Dore ngo imyaka 10 irihirika, ntabyo Rohani yarazi uko Rahul yagiye. Rahul की जिद ने Ati gufunga umutwe kwa Yashi दो टुकड़े ari we so na mukuru we Rahul byateje impamvu mu nzu, kugeza uyu munsi umuryango waratatanye, ntabwo imiryango yombi iri hamwe. बस बस। Ntituzi iyo Rahul yagiye. Rahul ari mu yindi si. Sasanga dore mu muryango wa Rayicandi hakuno muri uyu munsi barimo kwizihiza umunsi wa Diwali, wa munsi wajyaga bizihiza imiryango yaso yakoranyeho. Dore ibyishimo bisigaye biri muri iyi nzu ni mbarwa, biri ku mashyi niho bigerwa. Umuryango nta ambiance ukiwubamo, nta handi Rohani yinjira mu nzu nkajya ngo umuryango wose ni incike, nta bana bafite. Niwe usigaye mu rugo. Rawuru yagiye kera, imyaka ibaye 10. Yaje ahangaha hari amakuru yakiriye atarazi. Hindukiye dore gufotoramo, yabonye mukuru we n'aka kavuyo kabo ka kera. Hakiri Rahuru mu nzu byari ibyishimo kikibyibushye, dore ukuntu kabaye, yabaye imiseke igoroye nka ya matungo, misaya myiza. Umutima uramurya, yakundaga mukuru we cyane. Urabizi, mu isi ntawifuza umuryango urimo ibice, ntawifuza umuryango udahuza. Agahinda karamwishe. मैं आपको वापस ले आ Ati: "Nzagarura mukuru wanjye mu rugo." आपको वापस ले आऊंगा। I'll bring you home back, baya. हमारा घर। Iwanyu mu rugo uzagaruka imuhira. Nandini. Kumba dore chérie aho ari, chérie. Ye mada, umugore avayo, nta ambiance ikiri muri iyi nzu. बेटा क्या गया? अभी तो भूल ही गई हमें। Ese wanyibagiye ko umuhungu wawe yaje? Mama ntiyasubiza, ntakivugisha umugabo. Nawe undebere do, bose imitima yarakakaye. Gahunda z'umunsi nyine ni ukugira ngo gusa urenzeho, nta kindi. Wari ibyishimo by'inzu ya Rahul nta gihari. Ntabwo se ari he Rohani? पता नहीं, सुबह। Ye, ntabwo mbizi, yagiye mu cya kare, saa 11 yari yagiye. भाई, ईद मुबारक, ईद मुबारक, मुबारक हो बहुत बहुत। Kumbanga bose umunsi mwiza, niyo gahunda y'umunsi, niyo nsuzanyo y'Abahinde. Idi Mubaraka. Eid मुबारक। Eid मुबारक। Idi Mubaraka, umunsi mwiza. हाँ, दोनों बड़े हो गए ना। छोड़िए जी। जोक था जी। नाम क्या रखा है हल्दीराम? Kumbangaha imyaka 10 irihiritse, John Riva yarabyaye. Uyu yaje ahanga ntibamuzi. आपको भी। Ah, muri aho, muri aho. पहचाना जी? पहचाना? अरे मैं Ntabwo bamwibuka, ntabwo munzi wawe, ni nyamunini, nyamunini wa kera, data we. फेंकता है मुफ्त का। Ah, warahindutse, warahindutse. Akana karabeshya, ni inshanutse. आपकी अम्मी जान। Nikanamuzi. Ye, navugana na mama wawe. अरे भाई, अंजलि की क्या खबर है? Ayo data, siko rwose nyibukije Anjali. बात हुई थी। Anavuganye nawe muri iki gitondo. हाँ, बिल्कुल। आप सब बातें। Yewe, buretse gato, ndaje muganira. Sasa ngaha क्या जिंदगी। dore ngo yarasigaye angana John River. John River byaramucanze byose, byaramucangacanze, byarivanze mu bwonko. हाँ, चांदनी चौक। Harya Anjali yabaye hatera? कहाँ? Yavuye ahangaha mu Gashyekero. चौक और कहा? Yewe, wa mugani, yavuye ahangaha yagiye harya? कहा? Yagiye hehe? Chandni Chowk. Sasa ashaka no kuneka amenya aho yagiye Anjali, umugore wa mukuru we, ajanga kuneka amenya aho yagiye. Gusa abanekaho ni ibigoryi. नहीं, आप कह रहे थे कि Yagiye muri Delhi. कहाँ? Yagiye hehe harya? Yagiye hehera? Yagiye hehe? Yagiye hehe? Yagiye hehera? कहाँ गए? Yagiye hehe? Yagiye hehe? कहाँ गए? Yagiye hehe? कहाँ गए? Yagiye hehe nyine? Nanjye tugera, yagiye hehe? जगह है जहाँ पर वो गए हैं। Ese ntabwo mvuze nyine ngo aho yagiye urahazi? शायद कोई। Ayiwe, yagiye muri Amerika, ngira ngo ni muri Amerika, ni ngira ngo yego nyine. Exactly. Yagiye muri Amerika hehe? पहले कहाँ थे? Yagiye hehe? उसके बाद। Nyine yavukiye ahangaha, yagiye hehe nyine? America. Yagiye muri Amerika. Nase sovuze ngo yagiye muri Amerika? Oya, ntabwo yagiye, bivuze ngo mubyivugiye. उनके बीच में। Ntabwo ari njye bivuze ngo muvuze ngo yagiye muri Amerika. उनके बीच में। नहीं, उनके बीच में कोई जगह थी ना। Mwivugiye ngo yagiye muri Amerika, ngo yagiye, murahazi. Reka reka, ntabwo twabivuze ngo ubyivugiye, ujanga bivuga no kutubeshyera n'ubyivugiye. Baratongana, baratongana n'ubyivugiye. Byivugire, byigumanire, ntabwo tuzo yagiye, nawe ntuhazi. Ngaho murekeraho, murekeraho, vaya hano nkubwire. Haldiram का थोड़ा खिस। Papa rero, ubona ahangaha rwose mu mutwe byarasimbaguritse. वो लंदन गए। Abo uvuga bagiye London, bari mu Bwongereza, i Londoro. मैं भी जाऊंगा। Niho bagiye. Sasa ni London, we yarabimenye, ni Rohani. London. Mukuru we ari i London, yaje kwa se papa. Hey dad. Ah, rwose nige MBA mu Bwongereza. यहाँ कुछ अधूरा सा लग रहा है dad. Cyane ko rwose MBA. nkeneye ko nusa ikivi cy'umuryango, nanjye ngende niga nk'abandi bose, nigire nkomeze ntere intambwe mu zatewe na bagakondo bacu, ba sogokuru. परंपरा। Papa wawe warahize, sogokuru yize mu Bwongereza, nanjye rero गए थे। icyo gihe ngende nige mu Bwongereza. तो मैं इस घर की परंपरा। Cyane ko umuco w'umuryango ntabwo mfite kuwucikaho njyewe. Right dad. Bakise kabikushi kabigamu, haba mu byishimo cyangwa haba mu marira. Right. Sawa, tayari yasezeye mama. Umwana w'umukire kujya kwiga mu Bwongereza ntabwo ari ikintu gikomeye kuri we, ni akantu toto guhita agenda uwo munsi. माँ का दिल क्या चाहता है? Se gusa mama ameze nk'aho atabyishimiye, mama ntakinezerwa. बस यही चाहता है। Ati umutima w'umubyeyi mama iteka wifuza ibyishimo by'umuhungu we. जैसे भी। Aho waba uri hose, uko waba uri kose, खुश हो। ngiye gusa nkwifuriza ibyishimo. और बेटे की खुशी Ati n'umuhungu nawe माँ की हंसी में, ibyishimo bye biba माँ के मुस्कुराहट mu kumwenyura kwa nyina. जो बेटा देख नहीं पाता। Kandi nicyo kintu mu isi utabona. ये मेरा वादा है माँ। Mama, ndagusezeranya ko वो हंसी लौट आएगी। ibyishimo byawe bizongera bigaruke. वो मुस्कान लौट आएगी। Nzongera ngarurire kumwenyura ku matama yawe, ni isezerano nguhaye nk'umuhungu wawe. It is a son's promise to a mother. और एक भाई का भी। Kandi ni isezerano mpaye umuvandimwe wanjye. Mama abyumva ngo arihaye n'umuvandimwe we. Bakise Kabikush Kabigamu, yarerekeye agiye London mu Bwongereza, yamenye amakuru ko ariyo mukuru we ari. Sasa dore papa wako nasigaye arira. अपने जब दूर चले जाते Umutima uraryana iyo abo ukunda bagiye kure cyane, sibyo? Urugo rurimo gusa guhimana. अपने जब दूरी Umutima uryana kurushaho iyo uwo ukunda ukuri hafi yishyira kure yawe kandi muri kumwe, kugira nk'aho mutegeranye. Kiramucyurira ni cya muzehe, muzehe ntiyaripfana. Kumbe ntibwatinze mbere uwerekeje mu Bwongereza aho aje. Sasa buriya hari imijyi yagowe Ubwongereza burimo, ikimwe na New York, ni imijyi Abahinde bakabye, bitari ukubeshya, si bya filime, ni imijyi yagowe. Muri uyu mujyi wa California usangamo Abashinwa benshi n'Abanyajapani na Mexico benshi, ariko London na New York yo ni imijyi Abahinde bikabiye, bayigize iyabo. Ndetse nka Gatsata ni Abasajya, Gikondo ni Abanzambe, Abanyezamburi. Sasa nawe yinjiye London aje gushaka mukuru we yongere amucyure mu rugo. Ese bizakunda? Kature filime, dore kiri mu mihanda ya London do. Abahindanga rwose bajyana igihugu cyabo. Vande Mataram, Vande Mataram, Vande Mataram, Vande Mataram. सुजलां सुफलां मातरं मलयज शीतलां मातरम्। Ndetse ahaje muri London yabanje kuryoshamo gakeya, abanza arukashakisha, arashakisha ahantu hose. शीतलां Yabonye ahangaha umuntu usanga mukuru we aza asanga n'undi muntu. मातरम्। Arashaka imihanda yose, ashakisha ahantu hose, dore ngo sasa uwo ashaka aramuca aho yigendera ntiyamubona. Vande Mataram, Vande Mataram, Vande Mataram. Bakise Kabikush Kabigamu. Vande Mataram, Mataram. Ni bwatsi zaja ku ruhande kuri kompyuta, dore ko yo iba izi byose, mudasobwa ntibamenya nta kibi itazi. Yaje yitonze ashaka Rahul Raychandi aho atuye, tayari hakuno na Jua imuha byose. Kumbe dore asigaye yitira hakuno Rahul Raychandi, izina ry'umuryango yarigumyeho. Naho yagiye kaje gufatwa, ntabwo yagiye gutyo ngo agende kandi yongera kubitwe, yongeye kuzamuka ahagarara nk'umugabo, afite urugo yituriyemo ndetse n'umuryango amaze kuwubaka, ariko imbere y'aho asengera hari ifoto ya se na nyina, aracyabaramya cyane nk'ababyeyi be. अच्छा Hindu Ndetse na Anjali barawubanye imyaka ibaye 10. Sasa mu cyakare Anjali abyuka ngaho, babyutse, mubyuke mubyuke, barahaguruka. Arahurira n'ababyeyi, afite umwana, afite hakono mapu do ifite alubumu yiwe. Morning खाला। Na DJ aracyahari Dayijani. तुम्हारी Yagiye mu cyimbo cya nyina, aguma hafi y'umuhungu ntazagire urungu ngo akumbure nyina cyane. नाम से उसे कोई नहीं जानता। Ntago barabyuka, nabo baba bandambiye igihe mba nahamagare mubyuke mubyuke. Kumbaga mu kubyutsa abantu, dore ka Puja karakuze. It's raining men. Kizi imico yo mu Bwongereza, kabaye ka nyampinga ka hodo taye ni akamisi. Ni bwa butaye buri mu kazi kari na Kapura, amazina nyakuri yakajemo cyane aha rwose. We kubyuka ngana siporo, kwambara ni ukubitekerezaho. Ntago akiri Puja, asigaye ari Pu umwe twatangiye anyuzura Rohani ngo avuge ibibiri bibiri byo kwa Mubirigi. Ibiringitana mu kiringiti ni imvugo uvuga mu kanwa ugasanga amagambo arayasimbuka. Ibi bibiri bibiri byo kwa mubirigi biraringitana mu kiringiti, ni uko gutyo. Sasa do. मेरा कोई हक नहीं बनता। Ewana kabisa, uyu munsi ntabwo mfite uburenganzira bwo kwikesha. फिर Yize imico y'Abongereza. Sasa yavayo. Mrs Rice. Kumanga mu cyakare hari abaje hakuno n'imvugo z'abazungu. Done. Abahinde ntabwo bazikunda. Mwaramutse, murahe, umwana wanjye yirirwa iwanyu. Now, Hello, wow. was wondering if you could take Annette to school. Rwose mujyane ku ishuri. Tuti, aja. Afata akana kabawe, ntabwo azi Icyongereza ngo avuga Igihinde, ariko nyine yumva ururimi rwabo. कौन है अंजलि? Kubanga dore mu rugo sasa. और Sasa ngaha Rahuru we akavuyo karacyari ka kandi noneho kivanze n'aka Anjali. Morning. Twabaye utuvuyo tubiri. Direction. Morning. Ni collabo y'utuvuyo. You like Krish? No. Ukunda Kirishi? Hoya, kana ni ka Kirishi, Kirishi na. विदेश की धरती। Sasa kurya capati zabo z'Abahinde n'insenda. सोना उगले उगले हीरे मोती। Uyavayo sasa Anjali, nyine rwose ko tuvugana. मुझे तुमसे कुछ Nyine ko tuvugana ni madamu. हर सुबह तुम ये गाना गाते Aha rwose indirimbo by'ukangaha mu cyakare turirimbira usakuza mu nzu ya niba ture. बहुत अच्छा लगता है। Yani nziza. I think it's wonderful. Ariko rwose kuba ari nziza, abaturanyi irababangamira. Neighbours हैं। Ubyuka ahangaha uririmba indirimbo za niba ture uramya mu gitondo, rwose ntabwo ari nziza, ntabwo bayikunda abaturanyi. को सिखाने के लिए गा रही हूँ। I know. Ariko nyine ngenda rwose umuhungu agenda n'umugabo wanjye. कुछ सीख चुका है। Aha rwose umuhungu wawe arayikunda cyane kandi akunda kuyiga. हाँ, सब कुछ सीख गया। Aha rwose nzayiga nyimenye. नहीं, अपने देश के बारे में, अरे हमारा Sasa umwana w'ahangaha ntabwo azi igihugu cyabo cy'inkomoko cy'Ubuhinde, niyo mpamvu bagira ngo baririmbe indirimbo z'Igihinde zimenye. हमारे संस्कार। Bano bavuga bihuta, my friend. अरे हमारे देश के Umugabo ahangaha aradoda, umugore aradoda. देश। ए, सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। Umva we, uva rwose kugira ngo umenye umuco w'iwanyu mu Buhinde, niwo hantu hambere heza ku isi, nicyo gihugu cya mbere gihambaye ni India. Mom. Mama, ako basi jya utuza uce bugufi, oroshya agapira, oroshya umutsi. अद्धा ते अंग्रेज बन गया, जो तो पूरा बन जाए। Ntabwo akeneye ko rwose umwana we yakora ngo akore nk'Abongereza, ko aravuga imivugo nk'iz'Abongereza. Why is she shouting? Ariko se ko asakuza nizo mvugo z'Abongereza. बन जाए इसकी तरह। Abe nk'iyi nshinzikazi y'icyana cy'ikizungu kivuga Ko kese imvugo zabo. kese bate- Dore uko bavuga. Oh, hello Mrs Sprightly. Hello Mrs Politely, bariko bavuga. Hello, sugar. Hello sugar. Hano barabigana, ni Tayijani na Anjali. Like some tea? Nko icyayi. Drop of lemon in it. Ushyiramo na barirya. And go with it. Yewe. Cookies, please. Yewe. Yewe. Lovely. Yewe. Cheto machecha. Byarandambiye. Mete. Iyo bajya rwose ahangaha birya barutwana n'iwacu mu Gashyekero muri Candani Chowki, ni keretse y'iwabo Candani Chowki. Kumbe bakiri aho sasa, dore ahangaha undi wize imico y'Ubwongereza yaragiye rwose imico arayiga arabadepasa. Dore uko yambaye. Hello Olivier. Yambaye agasutiye, akajipo ko ntabwo murakabona. Mafia look. Ni hamana parufe yite, ameze nka bijouterie, arahumura rwose ahangaha ameze nk'iduka ry'amavuta. देती हूँ। Yeah, love, yeah, take it. Arake araburiya, ni nka ya maduka akora imiringa, amabijouterie. ये कैसे कपड़े पहने? Wambaye ibiki? Wambaye ibiki? ज्यादा लंबा हो गया ना। Reka rwose bose ubu nambaye birebire uyu munsi na kijipo nambaye ni kirekire. I see what, anyway. Araka yewe yewe, yize imico y'Abongereza. You scared? Mana. पीछे का कहाँ है? Aha umugongo kose wasamye maze iyi ngiyi ni stage igezweho bita ngo ni backless. I'll be late. Yambaye mukunda wutu na mugongo awutu, eh biramurenga, parufe yitezo ni collabo yazo. I grow up, I grow up. ये Ha, oya zakora kwa Anjali. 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 Come here, come. Anjali muzanga na mukecuru muzanga. Kote, chori, chori. Uriya mukobwa ngo ni Puja, buriya yambaye ibiki? Kese jane tete. Kutagenda ku ishuri yambaye ubusa ngo arambaye. Tuza. Sha bugufi, oroshya umutsi. Siko bamubwiye? Ngaho nawe woroshye rero. Baramuhima. Yoroshya umutsi. Yavuze ngo umuhungu wabo yiga Igihinde, ati reka reka rwose ntabwo akeneye kwiga Igihinde. Oroshya umutsi. Voila. Yewe. Ooh, you're looking just wow. Wow, urakeye icyuki bebezo, urakeye. Whatever. N'imvugo z'abarara nako n'imvugo z'imyiryo z'abasireyi queen. Okay, fair. Babandi babaho batavunitse, batunzwe n'umuhumetso. Pretty hot and tempting. Kandi rwose kano ka Puja nagende kazi ni keza ku ishuri bose barakemera. What are we? Tukazi muri fida kaje muri aka bagiye ku ishuri mu kigo cyabo, niwe rwose ahangaha bavuga rikijyana. Iyo yinjiye ku ishuri namwe ujye umuvugaho, niwe nyampinga, Men. niwe kizubazuba, niwe nyamibwa mu bakobwa. Hippo. Bite bite pu, bamwita ngo ni pu. Darling. Bite be, amakuru bu? Back to car. Ni Puja ngo ni bu, ariko mana bu. Uh-uh. Aba bose mu kigo uyu munsi katubambarire izibavunagura tayari, arizi ni mwiza. Hey, Leah. Kumbanga nako akagenzi ke hako Ivete, wambaye ibiki? Wari ubyambaye ejo, n'uyu munsi uje ubyambaye, ko wabaye ute mwebwe? Niyo mpamvu munuka ibikara. Muguma mwambaye imyenda mwambaye igihe cyose, mutayihindura, mutayikuramo. Ese iki abakenewe kamwiryaho? Ikigo cyose bajyaho ni keza, kandi shaho ubukobwa shaho buzi ko ari bwiza, shaho usanga ari ubujiji. Hebu. Za nkumi usanga mu kigo ari keza, usanga akenshi mu ishuri nta kigenda, kiyumva amasaha menshi kamarira muri make up. सारा college Robbie पर मरता है and you. Ariko se rwose, uriya musore bose mu kigo baramukunda, ntabwo ujya umukunda, ni ikira? He's not. Erega ntabwo rwose ari type yanjye. Sasanga mu kigo amabogari ahari, nawe ntabwo ukayemera. देगा। Wenda umunsi umwe uzabona umuntu ukunda kwemeza, yewe wenda azaza da. मिल सकता है। Aza hari ahazava, ntawamenya. Ariko mana, kubona rwose umuhungu nyenzemera, reka reka. Sasa aho bagenda, यही कहीं हो। Inyuma hari uvuza ihoni, hari uvuza ihoni. Oh God. Ko si umusenzi utazi ko boom hari kandi ndi mwiza, nikira nabanze basi arebe ko inyuma duteye neza, turebe hari utabi. Muhagarare. Turn. Muhindukire. Bahindukiye, hari utabyitayeho, arakarohani mumubonye ahangaha bwikangamo, atwaye nyirukansi usobanutse, atwaye ikankari igezweho. We mwagere, toka toka, wewe toka njiani. Bwarikanze. He's so hot. Mbega ibogare ye data we! Sasa ibogare irabusuzuguye, ni ubwa mbere busuzuguwe. जिसने दोबारा Ariko se nk'uyu uciye ahangaha, nongeye guhindukira ngo ndebe ni muntu ukira utandeba ngo ahindukire kandi ndi mwiza, ninde? Abandi bose bajyaho bakemera. Sasa waje mu kigo we ntabwo afite umwanya wo kugira ngo ahindukire akarebe kamuhanze amaso. Abantu bose hakuno baremera, umusore ni bogari. Yinjiye mu kigo cyabo, we afite ikimugenza, afite uwaje gushaka, afite icyamuzanye.